tugushime yuko bana natwe kumva ijambo ry'Imana tugenda tukugezaho n'ibindi biganiro bitandukanye unyemereye dufatanye kwakira umushumba Mutima Jonathan ugiye kuganira natwe ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima tubahe kaze mushumba murakoze cyane reka tushime Imana hamwe Imana yacu turaguhimbaza turagushimira ubuntu bwinshi tutabasha gusobanura imbabazi zawe zirenze uko zamenywa n'uko zavugwa kandi muri uwo murava no muri ubwo buntu nibwo turindirwa mu buryo bwombi mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri nicyo gituma mwami tubonye n'umwanya wo kongera kugirirwa ubuntu kuba imbere yawe n'imbere y'ijambo ryawe n'imbere y'itorero ryawe uhabwe icubahiro mana kuturinda uhabwe icubahiro kuturindana n'abatwumva uyu mwanya twishyize mu biganza byawe mwami udushoboze ushoboze twebwe tugiye kuvuga titwabibasha ubwacu kandi ushoboze nabagiye kudukurikirana mwuka wawe akora umurimo wawo kuko ni ubasha kwemeza abantu ni ubasha gusobanurira abantu urakoze kubana natwe mwami ni kubwa Yesu Kristo mwami amen turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo mwami kandi tubifuriza amahoro y'Imana ubushize twaganiriye uburyo Imana ivugana n'abantu bayo cyangwa uburyo yavuganye n'abantu mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi twasomaga mu Bayiburayi gice cya mbere umurongo wa mbere tuvuga uburyo Imana ivugana n'abantu n'uburyo yavuganye nabo n'uburyo yasuraga abantu twahereye mu bahanuzi Imana yavuganye yarasuraga mu bakura mbere bacu ikaza ifite imeze nk'abantu abamarayika bameze nk'abantu twatanze ingero nyinshi zo kwa Ibrahimu akababona nk'abantu akabaha ikaze bagasangira ariko kandi ari abamarayika ari intumwa z'Imana igihe cyinshi baje muri ubwo buryo abo ngabo nibo kandi bageze kwa Loti abo ngabo kandi nibo bageze kwa Manowa se wa Samsoni bakaza muri ubwo buryo bw'abantu ibintu bigenda bihindukaho gahoro gahoro ariko Imana ivugana n'abantu igenderera abantu mu buryo bwinshi icyo twari tugendereye kuvuga mu ijambo ry'Imana kwari ukuvuga kw'abantu bakwiriye kwitonda bakamenya igihe bagenderewe n'Imana kuko Imana ntireka kuvuga Imana ntireka gusura Imana irakora kandi gakora mu buryo bwinshi no mu nzira nyinshi Yesu bwe yaravuze ngo data arakora nanjye ndakora ntabwo yaretse gukora ntabwo yaretse kuvuga kuvugana n'abantu ivugana n'abantu mu mutimanama mutimanama mu Baroma biranditse ndetse uwo mutimanama bavuga ko ariwo Imana izifashisha mu guca imanza Imana ivugana natwe mu nzira z'abahanuzi abahanuzi baracyariho urufatiro ruracyariho nubwo benshi bahanura ubushake bwabo ariko haracyara abahanuzi b'Imana Imana ivugana n'abantu mu bahanu mu buryo bw'ubuhanuzi twavuze kandi ku Imana ivugana natwe mu bitubaho bya buri munsi mu mibereho yacu ya buri munsi muri circumstances ya tukabona Imana ivuga habe no muri iki kicago iki kigiye i virus Imana hari cyo iyo abantu batuje bamenye icyo Imana ivuga bamona uko Imana ivuga no mu bihe bikomeye Imana iravuga no mu bihe bigoye Imana iravuga ikatwigisha ibyo byabereye ho kugira ngo bitwigishe Imana idufashe nuko twabwiraga nuko twaganiriye ku munsi duheruka kuganira namwe kandi ndabashimiye ko numvaga turi kumwe tumenya ariko kandi tumenye igihe Imana tugenderera tube maso nduhuge cyane nibiki biguhuza bituma utakumva uburyo Imana ivugana nawe Imana ivugana natwe mu nzozi Imana ivugana natwe mwiyerekwa ibyo bintu hari ingero nyinshi twagiye tuvuga hari n'abantu benshi twavuza amazina yabo abo abantu Imana yavuganye nabo mu nzozi kandi muri izo nzozi Imana yashobora kuvugana n'abakijijwe n'abadakijijwe
ariko ikabaganiriza mu nzozi abantu b'Imana n'abantu bataraba Imana bararota hari inzozi z'imiruho ariko kandi hakaba n'inzozi iz'Imana ishaka kuvugana n'abantu bayo navuze abemeleki umupagani yararose abuzwa kurongora umugore wa Ibrahimu navuze kandi umugore wa Pilato ko yarose Imana iramubwira ngo Pilato ibrubanza agiye guca uriya numukiranutsi w'Imana hari abantu benshi Imana yagiye ivugana nabo mwiyerekwa no mu nzozi kuko biravuga 2:17 biravuga ngo nzavugana namwe abakobwa banyu n'abahungu banyu bazahanura abakambwe bazarota ndetse n'abaja banyu Imana idufashe cyane uyu munsi rero turaza kuganira ijambo rivuga ngo ikumenya ibihe ibihe imyanya le temps time turaza kumenya iki kintu nico twigaho ariko dusomye mu byanditswe turaza kuvuga igihe kandi nabyo no kumenya igihe kumenya igihe cy'Imana kumenya igihe cy'ibintu turaza kubyumva neza no kumenya uburyo wahagarara muri ibyo bihe reka turebe umubwiriza ibice bitatu umurongo wa mbere dusome mu izina rya Yesu umutwe w'ijambo uravuga ngo Imana igenera ikintu cyose igihe cyacu reka dusome ikintu cyose kigenerwa igihe cyacu nicyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacu hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro amen mu Baefeso rero 5 tuhasome urwandiko Paulo yandikiye Abaefeso 5:15 iyo haravuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi reka dusubiremo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguza uburyo umwete kuko iminsi ni mibi igiswahili kivuga neza kiravuga ngo mukiyukomboa wakati kwani siku hizi ni mbaya amen twakongera tugasoma hamwe na hantu hatoya dusoma mu Rwanda mu gitabo cy'umuhanuzi muri biriya gitabo cy'abahanuzi bato Amosi 5:13 nico gituma umuntu witonda yakwicecekera mu gihe nk'ico kuko ari igihe kibi nico gituma umuntu witonda yakwicecekera mu gihe nk'ico kuko ari igihe kibi igifaransa cyo kiravuga ngo en état comme ceci le sage s'éteint car les jours sont mauvais mugenkiki umunyabwenge yakwicecekera reka tuganire mwene data mushiki wacu kuri aya magambo tuvuye gusoma igihe igihe niki igihe ni igihe reka mbabwire
mu bindi imana yitondeye mu guha abantu igihe n'impano imana iha abantu kimwe nuko iguha abana kumwe nuko iguha impano z'imana kumwe nuko iguha ibintu byose imana muri byo bintu muri zo taranda reka tuziti taranda nkuko Yesu yazivuze hariho ni taranda igihe imana yaduhaye igihe kandi iracitondera igikora neza kuruta ibindi byose ibindi byose biratandukanye imwe imuha abana benshi undi ikamuha bake cyangwa ndi imwe n'umwe umwe imu ariga akaba n'undi utiga ariko igihe cyo igihe yahaye perezida wa Itazini nicyo gihe yahaye umuturage wo muri Nshiri iki gihe ni igihe gitangaje imana yaracitonde nicyo gituma ari taranda muda na maisha ni taranda igihe n'umwanya wacu n'ubuzima bwacu ni taranda tutatoa hesabu mbele za Mungu tuza tuzisigura tuzasobanura tuzakora accountability imbere y'Imana n'uburyo twakoresheje umwanya n'uburyo twakoresheje igihe kuko icyo yera kitondeye umuyobozi nyakuba wa president wa America afite amasaha 28 umuturage wo muri Nshiri hirya afite amasaha 28 nicyo gituma imbere y'Imana ntacyo tuzireguza Haleluya nibuka indirimbo imwe ya korari buntu hari ya nyabisindu iravuga ngo ikibuga dukiniramo nabandi bagikeneyemo bagikiniyemo mbese uzireguziki niki uzireguza siva kwake Mungu uzireguziki yaguhaya ya masaha nuburyo ugomba kuyakoresha kandi nyuma yaho ukazaja kuri sentare wa mugani wa Barundi ukazaza kwisigura mu rukiko rw'Imana uburyo wakoresheje umwanya uburyo wakoresheje igihe ngiye kuganira namwe mbabwira akaga rero ko gukoresha changa singaruka zo gukora mbere y'igihe kuko ikintu kigenewe umwanya wacu Nicho Salomo yavuze ikintu nukureba iki gihe hii ndio wakati iki nicho gihe ugomba kureba ikintu ibintu byinshi biratuzamba na kuko bikoze mbere y'igihe ibintu bigakorwa mbere y'igihe byagenewe icyo gihe bikazamo blocage bikazamo kudakunda hakabaho gukanika iyo wakoze mbere y'umwanya urakanika Ntabwo bikunda bitewe nuko wakoze mbere y'umwanya mu bukwe bw'ikana y'i Galilaya hari igitaramo cyiza mu bukwe uyu mugabo yagize ubwenge aratumira mu bantu yatumiye yakoreye invitation Yohana kabiri umurongo wa gatatu kugeza kuwa kane yatumiraho na Yesu yari umutumirwa muri ubwo bukwe na Maria nyina wa Yesu nabandi bigishwa mu bukwe bwa utumirande ninde uha invitation ya mbere basore bari bo bakora makwe benshi bazayakora no kuwa gatandatu ese wibutse gutumira Yesu muri ubwo birori muri uwo mwanya muri ubwo bukwe Yesu afite mu mwanya siva kwake Mungu haleluya uyu mugabo yagize ubwenge atumira Yesu Ariko ibirori bitangiye kubera ko mama we yari amaze kumenya amabanga menshi ya Yesu yari yarabonye Yesu kwa atari umwana usanzwe ibyo yaragize iminsi abibona bajanye muri Pasaka i Yerusalemu abona ukunda arimo aganira n'abakuru bamushaka iminsi itatu abwira nyina aramwikatana ati Mama na data barihe mama na data nababumva ijambo ry'Imana nyina yaratangiye kubona ko atari umwana udasanzwe aza kubabwira ati reka mbabwire
ikindaza kubabwira mu gikore ico uyu mwana wanje Yesu icya babwira mu gikore ariko Yesu asankaho abwiye nyina aravuga ngo mugore ariko ntabwo yarana musuzuguye iyo urebye mu bwisobanuro umugore abantu benshi ntibaza bakunda n'iryo zina rya bagore ariko yashatse kuvuga umugore umubyeyi w'icubahiro aravuga ngo la femme tubizo tubigendanye gute ibyo ubinziye mute kuri mama ariko kandi ibintu by'ibitangaza ibi ubigendanye bute kuko isaha yanje ntiragera sifa kwake mungu Yesu agira isaha yo gukora ibintu urabo yasano wacashe mama we kuko agiye kumwinjirira Yesu agira umwanya aravuga haraho bivuga kuri karindwi muri Yohana aravuga ngo mwebweho ntimugira isaha ariko njewe ngira umwanya ngira igihe cyanje Yohana karindwi umurongo wa mbere kugeza kuri gatandatu uzahasanga abantu bakorera mu mwanya hari abantu batazi kugenzura ibihe nicyo gituma bakanika nicyo gituma bibagora ariko uzusaba imana uyibaze ngo je hindi yo wakati uyu ni yo mwanya mbese iki nicyo gihe ijoro rigeze bimeze bite undirimbo ya Salomo umunani kane mundirimbo ya Salomo kantike de kantike haravuga ibintu nkibi biravuga ngo ureke kubyusa bakobwa ubu baretse baryame kuko uwo ni wo mwanya ba igihe cyo gukanguka ntikiragera indirimbo ya Salomo numunani indirimbo ya Salomo ni ibice umunani umurongo wa kane ibice umunani umurongo wa kane biravuga ngo banzu bareke baryame kuko reka mpasome haravuga ngo yemwe bakobwa Yerusalemu ndabarahirije ntimukangura umukunzi wanje ngo abyuke kugeza igihe azabyishakira hari igihe cyo gukanguka yemwe bakobwa b'i Yerusalemu ntimukangure umukunzi wanje ndabihanangirije ndabarahirije haleluya reka hari igihe cyo gukanguka twavuze ngo hari igihe cyo gusinzira n'igihe cyo gukanguka rero hariho umwanya wo gukanguka haraho bivuga mu Baefeso ngo igihe cyo gukanguka kirasohoye siba wake mungu igihe cyo gukanguka kirasohoye mwiyambure imyambaro y'umwijima mwambare imyambaro y'umuco reka tuwasubire yemwe bakobwa b'i Yerusalemu ndabarahirije ntimukangura umukunzi wanje ngo abyuke kugeza igihe azabyishakira reka mbabwire ikindi kintu gitangaje Samweli wa mbere ibice 13 umurongo wa kane hari amagambo atangaje amagambo ya Sauli agiye gutamba yahuye n'ibibazo yagombaga gutegereza Samweli kwaza Sauli agiye kurwana mbere yuko aza kwinjira mu rugamba yagombaga kurindira ko Samweli aza gutamba umutambyi Samweli yazaga gutamba akabona gutangiza urugamba ariko ntabwo byamukundiye nyuma yaje gutamba kubera iki yaje gutamba kuko yatekereje ko Samweli yatinze kuza abona ingabo ze ko ziramuvaho abona n'abaduyi baramwegereje aravuga ati ndakora iki abantu batangiye kumpunga kuko ndatanze si isinye yo kurwana kandi abanzi barimo baratwegera none na Samweli ntaje reka ntambe uhereye ku 13 ibice 13 murongo wa 13 aravuga ngo maze Samweli abwira Sauli ati wafuditse
ndi umvi itegeko ry'Uwiteka Imana yawe yagutegetse none Uwiteka bakomeje ubwami bwawe mu Isiraheli iteka ryose ariko none ubwami bwawe ntibuzagumaho Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nguko umutima we ushaka kandi wo niwe Uwiteka yashizeho kuba umutware w'ubwoko kuko utumviye icyo Uwiteka yagutegetse ese muzi icyo yakoze icyaha gikomeye cyamwambuye cyamu ikiguzi kumukuraho ubwami iteka ryose Sauli ngo yagombaga kuba umwami w'Isiraheli iteka ryose ariko kuko atategereje kuko atabashije kwihangana ngo abe arinde ubugombe bw'Imana arinde ubushake bw'Imana akurwa ku ngoma kandi ayikurwaho iteka ryose bitewe nuko yagiye yafuditse ngo wafuditse bantu bankurikiranye nimwumve aka kantu ibintu byinshi dukora warugomba gutegereza tegerezaho tegereza haleluya hariho igitabo nasomye kivuga uburyo dutegereza ibisubizo by'Imana ni uburyo ni position eshatu iya mbere haleluya Imana ishobora kuvuga ngo yego Imana ishobora kuvuga ngo ya Imana ishobora kuvuga ngo tegereza kandi aho niho abantu bagwa muri tegereza abantu bananirwa gushinyiriza abantu bananirwa gutegereza kandi iyo kandi reka mbabwire ngo akimara akimara gutamba Sauli umwami Samuel yahisaza akanye ko guhemuka ibisubizo biba bigeze kwirembo reka nkubwire duhemuka ibisubizo biri kwirembo icyo wasenge icyo wategereje wirambirwa wicika intege kuko ubwayo nizusubiza mwimbaraga abarambiwe siva kwake Mungu wicika intege imirindi irahari yo gutabarwa wicika intege ngukora marorerwa nyuma yaho amaze gutamba intervale ntoya iminota mikeya akimara kururuka ku gitambo Samuel yahisaza aramubwira turi mu biki atangira kwisobanura ikintu yakoze aramubwira ngo wafuditse wari kuzaba umwami iteka ryose ariko iyo uza gutirindiraho gatoya nkaza ariko kuko utabashije kwihangana ubwami bwawe bukuweho buhawe umuturanyi wawe reka mbabwira ikindi akaga ko gukora umwanya wahise le danger de commencer après le temps akaga ko gutangira umwanya washize narindi mvuga akaga ko gutangira mbere yigi reka nongere mbabwira akaga ni ngero nyinshi zo gutangira inyuma yigi abantu mwari mwumvise ko tuvuga abantu bakavuga ati reka tubyihorere rero oya hariho nakaga ko kudakora mbere yigi hari umuhanga wavuze ngo mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe reka mbabwire abakobwa 10 Matayo 25 ngo bararindiriye barategereza ariko batanu bari bafite amatara dafite amavuta umukwe araza abatanu barinjira mu birori ariko abandi nabo baza kugura amatara amavuta bayashyira mu mperezo zabo baragenda ariko basanga umuryango wakinze kuko bayaguze nyuma y'igihe kandi barakererewe bikomeye Imana iturinde gukererwa tutamera nk'aba bakobwa babafu ngo ntabwo matara yabo yarafite amavuta hari terime abantu bari mu gukoresha uyu munsi bazihinduye nk'amaterime gusa ibakinisha ngo baramena amavuta ngo nguramenera amavuta ariko nukuri bari yabafu amavuta yabo wari yatumia kwa kazi za bure amavuta yabo barayamenye none umukwaraza mu rukerera abatanu bajana no mukwe ariko barya bandi nabo baza kugura amavuta mu bahanjuzi ariko igihe nticyabakundira kuko bayaguze igihe cyatambutse nemerera nkubwira undi muntu Yuda yari umugabo mwiza ntabwo Yuda yari mubi cyane kuruta abandi umuntu aza gutorwa akaba umubisi nuko yari afite critère ntabwo bapfuye kumutora paraza
ifoko kameme turatureba ibintu abantu bamwe baravuze nguri ya muntu ni mubi pepe pepe onde aravuga telekada njewe mbonagira amenyo meza oye yuda ntabuze utuntu tumwe yarafite kugira ngo yemererwe ari kwigitangaza yuda yagurishije umwami abahanga bamwe bavuga ko atamugurishije kubera kumwanga ahubwo kwari ugukunda impia kandi agatekereza ko Yesu afite imbaraga aza kubikatana akirira amafaranga na Yesu akagaruka ariko ntibyaba gutyo kuko ayo mafaranga yaje kuyashira abatambyi murabizi abatambyi barayanga asiga yatayaho oh ararira cyane aza kwiyahura kuko yayagaruye umwanya washize yagambaniye umwami agira ngo ni mikino reka mbabwire hari umugore mwiza wamenye gukoresha igihe Mari wa Magadala waundi wari warakuyemo abadaimoni barindwi uyu mugore yabaye igitangaza mu gitaramo yumvise Yesu ari mavuga ubutumwa ngo afata amavuta ya gati Kanarada ayamumenaho ayamusukaho sibe wage Mungu yo birakaza Yuda ararakara avuga atari ko kandi ayo mavuta yarafite agaciro kumukozi y'umwaka wose salere yose y'umukozi y'umwaka wose ayamena kuri Yesu ayahanaguza umusatsi we Yuda aragumuka ati twari dukwiye kuyashira mu gufasha abakene Yesu aramubwira ati abakene murahorana ariko uyu mugore yamenye igihe cyo gukora ibintu kuko arimo arategura amaziko yanje arimo arategura ibihumura neza ariko bagenzi be Maria Magdalena n'abagabandi ibo barayateguye ngo bagera mu gituro malaika arababwira ngo ntimushakire umuzima mu bapfuye ayo mavuta yapfuye ubusa kuko batayateguye iyo nayo iyo muri cya gitaramo siva kwa Mungu iyo nabo bayamena yagombaga kugira gacira abo bagore ntabwo ari abapagani n'abagore beza n'abagore banarangije neza mu buzima bwabo ariko barakererewe kumena amavuta barakererewe abakristo benshi ntibamenye igihe cyo gukorera Imana abantu barabwirwa gukorera Imana bakavuga ngo bazayikorera corona yarangiye ariko hii ndiyo wakati uyu niwe mwanya utazaza kuza gukora igihe cyarangiye reka mbisubiremo uyu niwe mwanya cy'umurongo Imana iguhaye uburyo Imana iguhaye umwanya uracyahumeka hari umudokteri umwe wavuze ngo ntazatinya kubwira umuntu ugihumeka nubwo yaba ari hafi muri koma azamubwira ngo uracyafite umwenda ripadeni ya kumushukuru Mungu iyo yinjiye muri sale akabona abantu baremze azababwira ngo reka mbabwira umwenda usigaranye ufite umwenda wo gushima Imana una deni la kumushukuru Mungu ufite umwenda wo gukorera Imana mwene data mushiki wacu utazaza guhaguruka mu gitondo cya kare mu museso ugasanga umwami yigendeye haleluya reka mbabwire undi mugabo wagiye gukora nyuma y'umwanya itangiriro 27 umurongo wa 33 hariho umugabo witwa Esau yagurishije umurage wiwe akina nyuma ngo aza kuwushaka nawe yazanye umuhigo kwase asanga byarangiye yabajije sate senjewe biragenda bite ate se ni iki ko nabirangije ibintu byose nabihaye murumuna wawe yabitwaye abaheburayo 12:15 ugeza kuri 17 biravuga ngo Esau ngo yashase yakoresheje imbaraga zose ashaka kurekipera ashaka kugarura umurage w'ubwana bw'imfura ngo yabushatse kenshi arira bitagishobotse mani tubabarire ba Kristo gukoresha umwanya yarakererewe Esau bituma awushaka kenshi arira bitagishobotse mu ba Efeso twasomye ndi hafi gusoza aba Efeso twasomye biravuga ngo mu kicunguza uburyo umwete ntimugende nk'abatagira ubwenge ngo ibintu tubikore mu mwanya itari uwazo ahubwo tugende nk'abanyabwenge icyo gihe turimo ducungura ibihe byacu twarabikonsomye bigaruza imbaraga
Re ugizigiye wagombaga gukora warabiretse ariko cungura icyo kukombawa wakati ngo mucungura iyo umuntu acungura cyanyazwe akoresha imbaraga iyo uza kugarura bawe banyazwe ngabasirikare bakoresha imbaraga zidasanzwe tekinike zidasanzwe kugira ngo bagarura banyazwe imyanya yacu n'ibihe byacu amasegonde yacu ni minota tumeyamaliza kwa njia za porojo tuyakoresha mu nzira zidakwiye ariko ndakubwira ndakwibutsa ngo chunguza uburyo umwete kubera ko iminsi yacu ni mibi iminsi ni mibi imana nibiguhaye guhumeka nturi muri koma wagiye urwara ugakira ugataha imana ikakugarura imana ikakugakongerera iminsi ndukonsoma iminsi wongererewe abantu benshi batanga ingero za Ezekia ariko Ezekia arasa nkaho babitamubereye mahire oi iminsi ya inyongezo imyaka ye yarayikonsomye ayikoresha nabi ningaruka tuzababwira ibyaha bitanu za Ezekia atakoresheje igihe neza Ezekia ntabwo nubwo Imana yamubwiye ngo biriya byago bizabaho bizaza kuba kwisi iwe yagiye ariko yaranavuze ngo biramaze biragaragara ko yara ataragifite imbaraga kumva ngo ibyago bizaza kubandi kubana bawe nabandi n'inshuti ngo biramaze ubwo njewe nzaba nigendeye urumva yari yarahamanuka Imani tubabarire Imani tubabarire gukoresha umwanya gukoresha igihe nemerere dusenga n'Imana muri aka kanya gatoya kugira ngo Imani dufashe muri ibi bihe ni umwanya Imani guhaye gukorera Imana koresha igihe cyawe abantu batangira guko iyo wishe iminota abayobozi bacu b'igihugu barimo kuvuga neza muri aya masaha yagabanijwe bakavuga ngo upange neza utaza kugira umuvuduko mwinshi upange neza amasaha yawe aya masaha guhera saa 11 kugeza saa hafi saa moya urangije uyapange neza uyajere neza Imana yaduhaye umwanya wo kujera amasaha yacu neza iyo bitabaye gucyura kanika iyo udakoresheje ikintu mu gihe cyacu winjira mu gukanika kandi iyo kanitse ibintu biragufana Imana itubabarire cyane Imana yacu ndagushimira Yesu niwe watanze igihe waduhaye abaturage bo mu Rwanda igihe wampaye n'ikicyo wahaye umuyobozi wa Amerika ibihugu bikomeye nabo nta waraturinganije waduhaye igihe kimwe none Mana twigishe kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge urakoze Mana kubana natwe urakoze kubana n'abadukurikiranye muri iki gitondo kugira ngo bafashwe n'iri jambo bamenye gukoresha umwanya bamenye gukorera Imana kuko nyuma y'iyi minsi ngo nta mushinga nta projet ikuzimu nta mirimo ikuzimu nta projet urakoze kubana nako no kutugira neza ku bwa Yesu Kristo mwami amen.